Wumve ngo noneho umubosi yambwiye ngo hano hantu ngiyi ngafite abashyitsi b'imena, bosi ari bubagishe nyine y'akabeni. None se ubwo twebwe Ibaze nyine nawe. Twebwe nyine ikintu turi bukore, yatubwiye ngo hari ibintu ashaka kutubwira. Ibihe Sinzi nyine? ibyo ari byo. Nyine mbwira nyine. Yatubwiye ngo tuze guhurira hano, nanjye ntabwo mbizi kabisa. Oya, Ahubwo ugomba kutazi. kuba ubizi. Ubizi nawe wanogewe. Ugomba kuba ubizi man. Kugira ngo Niba umubosi araguhamagara ngo ujye kumureba, ngo ari akantu ka serivisi yo kuba yagusaba kumukorera akantu, ibyo ni ibintu birenze. We nkubwiye ngo amafaranga wowe. Banza wumve se, nkubwiye ngo uze kundeba mu rugo, uri kumva? Ariko ugira ute? Iki nyine? Ibyo byonyine, nta kindi kintu waba uzi uje gukora. Waza nkakubwira ngo genda usubire mu rugo. Ariko se wasanga Umubosi niba umubosi nta kibazo. Akazi nese suzi kadahomba, akazi kagatanga, kadahomba kagomba gutanga. Atanga ibiceri Kameze cyangwa ni neza. wa wundi udakora Kadahomba ni umwe w'inzobe, umwe udafite ubwanwa, niwe uri buduha akazi. Hari undi wo mu migira ufite ubwanwa, ariko wa wundi wa nuza wa hariya za Kicukiro niwe tugiye kujya gukorera akazi. Nawe ntukabeshye, gafite ubwanwa buhe? Iyo nta bwanwa. Ubu ngubu njya mbona ngaho ko keya mwana. Ubwanwa ubwanwa se wowe wanogeye? Ahubwo se kamubwire turajyayo ryari kumena n'izuba? N'ubundi njye wowe ryananyishe, wenda nkabona Nanjye naho ndabona- nywera n'amazi. Uriya mubosi wari wambwiye ngo yari yambwiye ngo araza kureba time. None ubwo tuva turacyategereje icyo ahubwo twagiyeyo ahubwo. Umubosi yadutenguye. Ahite ngusura. Ubu rero ngewe ngiye kuba ngiye mu rugo, ubwo turavugana. Bose dore ni twebwe. Mwebwe se sha? Ntabwo wari watumenye bose. Mumeze Uriya neza? mubosi ameze neza. Meze fresh. Eh. Nanjye nari nzi hano ruguru ku muhanda. W'akazi bimeze bite? Akazi ko karahari, ariko mfite abashyitsi b'imena, nimba ari ba bantu b'inyanda murimo imyanda cyangwa bakura mu nzira. Abo bantu ntabwo baba muri N'iki kitavuga neza se ubu kizi akazi mwana? Akazi turakazi, turakeka twajya mu rugo. Uyu nguyu rero utazi kuvuga, tugikorera za Nyamirambo yari azi koza imbwa, azi Mani koza ibintu wigira byose. Gahunda bosi niba yemeye kuduhereza akazi, nagenda akaduhe ibintu byo kuvuga tubyihorere. Tubyihorere. Tugende. Niba nta bintu byo gusakuza mu rugo iwacu. Ndabyumva nyine. Turasakuza, ibyo gusakuza bihari. Ibintu mukora imirimo yanyu mutuje. Tumeze neza. Mumeze neza, nanjye ndaba ndi mu bindi nitegura abashyitsi. Si watetse ibintu by'amafiriti se kugira Nimwe ngo muri tuze kurya? bukore kandi muraza kwakira abantu, mwebwe murajya nyuma ya miziki, gukorera inyuma murajya ku muziki. Turajya imiziki, turi mu bana. None se njyewe muragira ngo Natwe twagiye mu mbere y'abashyitsi banyu. Cyangwa turya mbere ukumva abashyitsi barya imisigi. Amasezerano kiyo ntabwo bibaho, turajya nyuma. Mugabo w'inzobe rero, Oya, uretse. tugenda uduha akazi, ibindi tureke tureke kugorana. kugorana. Urumva nabyumvise pe, akazi karahari. Ubu se murahazi? Ntabwo tubazi nyine, tugenda uratwereka. Reka mbere muze tugende, nta kibazo. Ariko ndabanza ndye mbere kuko ngenda shonje. Ariko rero nawe njye nawe turafite ikintu kimwe, turagenda dushondana kugeza ryari wamenya? Bose mwese murenza mushundanira iki? Akazi ndakikorana, ni umugabo munini Fabrice, njye ntabwo nzi icyo turavuga. Cyangwa niba wowe nari noraguye nanjye naje, none bimeze bite? Igipangu ni iki? Igipangu ni iki? Sengere ndabona yanabwira. Utangiye kureba gusa. Ariko naje. Ureba wa mbwa we, urareba. None se Wowe mama wazanye- gukora ku isengeri ni ikibazo? Ni ikibazo gikomeye cyane ni bwose mu masuna mutumye. None se gukora ku ishati ni ikibazo? Ibyo nabi y'abana banjye birabareba mwaza. N'ibyo byihorere. Utangiye kunkubaganira. Kuba naje mu kazi k'amasuku n'ibi ngibi ngomba kubikorera amasuku. Ese mu kazi wawe wari watangira guhabwa n'inshingano, wari watangiye guhabwa ku buryo utangiye gukora kora insengeri zanjye sha? Akazi ni akahe? Ni isengeri se ko mbona agatuza Uza ariko gatanga? umuntu si igisambo mwana. Umuntu si Umva rero. mu bwonko bwe mani. Yewe rero dutangire akazi. Murareba rero ukuntu hano hasa. Yewe. Mugomba gufata imyeyo mugakubura amafu yose Imyeyo. n'amacupa mugayatoragura ngaha. Turimo turakora akazi. None se tugiye mu kiguru? Dutangire dukore amasuku. Ese ko umuganga akabiki akabika hano hari utuntu gasuku duhari se two ku muhanda? Urumva twebwe dufite sisitemu yacu y'abantu bakora amasuku. Twakoze itsinda. Oh, okay. Kazi gahari rero. Ni gukora hano mu rugo hose, mugashyira utuntu ku murongo, abashyitsi banjye kugira ngo baze kuza ahantu hameze neza, batancishamo iki? Batagucishamo ijisho. Okay, ahubwo twagatangiye ahubwo. Mutangire. Mutangire. Mutangire akazi. Njye rero ngiye kuba nibereye mu nzu. Ndabona ubwo no mu nzu turaje, cyangwa mu nzu naho uratwereka ukuntu turi bukore. Nta kibazo. Tugenda utwereke mu Oh, ibyo mu nzu ubu byihoreye, ariko None se turakora akazi ko hanze sigisama. Akahanze konyine. Ko hanze. Turakora akazi ko hanze gusa. Mu nzu ndabyikorera. None uko tubonye ntabwo wabyukana nanone. Cyangwa mu nyire se. None se wari umutesi turi bugufasha kwawe? Mutangiye gutoragura icupa, ukabishyira mu kibuno, ntabwo n'iki ko udashaka kubyiga. Turagufasha no kwawe, turarurira abantu b'abashyitsi se? Byo kwarura bije mute? Uje mu masuku, ntabwo uje kwarura. Okay. Sibyo? Ubwo turasubira. Ukora amasuku. Tugiye mu masuku n'ubundi. Hano hantu rero nabonye hari ikintu bita intebe z'amajwi. Nanjye nabyitegereje, nibyo, nuko nanze kuvuga amagambo menshi. Iriya sengeri rero ndimo ndakura inoti ya 500. Ariko ntabwo zarenze ziriya ntebe nabonye hanze. Ziriya ntebe zo hanze zo ni intebe zo mu magi zo, dore ukuntu turi bubigenze: turazijyana mu mujyi We. Uri kumva? Intebe zirahenze, man. Turazijyana mu mujyi, man. Ariko boss atubwiye ko agiye mu nzira. Boss rero atubwiye ko agiye mu nzu. Ikiraro kiriho, twe tugiye kugenda duhita dukukumba ziriya ntebe, twita tugenda. Okay, numva ariyo gahunda rero, kuko Kuko ntabwo tuje dushatse ibintu byo gutinda, ibintu byahita bipfa. Byahita bipfa. Byahita bipfa. Ahubwo se gahunda, ahubwo se kati none aha ngaha wowe. Wowe none se ko nta mufuka dufite, ziriya ntebe urabona turazitwara mu ki? Ubwase bwo Ikihoreye, uzana intebe, twita Niyo gahunda rero. Niyo gahunda. Ahubwo tugire ute? Twagiye. Wowe muri mugiye he? Eh. Nuko tujya gutangira. Twari tuje gutangira akazi. Tayari ubu mu masaha angahe arashize? 2 mwari mukiri mu biki? Gusa hano urabona hatari gusa neza, amasaha ntabwo tuhita dukora akazi. Ibyo ngibyo ntabwo. Sinakubona ko twabirundanye neza rero. Urabona tutabirundanyije. Hano mwari murimo muzahera. Mva nkubwire bose. Oya, uretse. Twumvikane. Ntabwo byari birimo bose. Twebwe dore ukuntu tugiye Nta hantu bihuriye n'akazi. Iminota 10 twari turaba tugasoza, wongere yindi 10 Njye wewe. mu nzu njye kubaza aho ikiganiro ageze mwe murangiye. Oya, nacyo niyo wahise ujya kubazana, kuko twebwe akazi tugiye kugasoza. Sawa. Ubu twagiye aho nawe dukora akazi. Ngiye kubazana. Rero mu minota ingahe usange ibintu birangiye? Biraba birangiye. Intebe rero mbabubwiye duhita tuzijyana, urabona sinakubwira ahantu turi buce utari guheka, man. Twagiye, man. Uriya mugozi naza akadufata, urabona neza utayikoreye, yikoreye ku mutwe wanogeye. Tugende. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake Meze kaingia. bite bose? Ubu ngubu rero ahantu twari Game ishaisha. Twari tugiye kuzikorera amasuku kuri appartement yacu. Urushyiga rushyushye wambaye. None se reka nkubaze bose. Barya rutumira abantu ngo bagusure, uri kwimuka. Umva nkubwire. Uri kwimuka ubundi, uri kwimuka. Uyu mubosi wanyu, niba ari n'umugabo wanyu, yatubwiye ngo dukore amasuku, twari tugiye kuri appartement. Aritoma ya hese. Wa mukobwa witwa Uri Piki. kubona yaza tugasubira Ese ntabwo agiye kubaye? Mwitsoborera intebe. Ahubwo twagiye sha, twagiye vuba. Karabaye, ushaka ko kubaza uri kwimuka cyangwa uri kwimuka? Rero reka mbabwire. Abantu ngo baze bakore amasuku. Bavuye hano twumvikanye gucyanga umuntu, ntabwo watubwiye ngo intebe tuyitware Mwitware mwijyane. mu rwego rwo kugurisha. Mbese birakureba, ibyo birakureba. Iri bara urabona ko ari ribi, dushyizeho nk'ibara risa nk'uwo musatsi w'uwo mukobwa, urabona ko byamera neza. Intebe uyivangiza. Umusatsi wanjye se birakura? Gusa kuba amasuku ya hano araturika. Ntimukagire ubumenyi, mugafata urugero ku musatsi wanjye. Umva, yego. Iyi ntebe mwari muyijyanye. Ese ubundi wabuze abakozi? Iyo naza ntabwo muba muzigiranye ku muhanda. Tugiye gukora amasuku. Reba imbogo mwiza ariko wabaye. Ni amafaranga Ugatumiza abantu y'ubusambo. nk'aba. Aya ni amafaranga y'ubusambo. None se reba ibintu birumva Ariko intebe. uvuga washyize hasi. Shyira hasi ibyanjye sha. Ko si intebe ko tugiye Yubashe intebe kwikorera neza, amasuku. twayitwaza. Ubundi muzisubizaho muzikure. Bose iyi ntebe rero Uretse rekura. ntabwo waduhaye akazi ngo dukore. Wayibonyemo ubumare bungana iki? Eh? Wowe mushaka. Babariye. Iyo ntebe rero. Babibariye. Sinzi uburyo turi uraduha nk'100,000. 100,000 by'iki? Mwese muri kuzigurisha. Mwebwe mwanyibye mwarangiza mbaye n'100,000. Ntabwo yaba n'ikibazo. Ikibazo iyo ntebe ifite. Umuntu ajya kuyikoresha. Ntabwo kikureba wanga. Uretse mbanze Reka mbe niyicarira. nicare neza twicaye umuntu. Ubwo none bosi kati aba peti. Gusa nyine aba bagenga Ngo tubigenze ute? Nanjye byatanga. Ubundi izi ntebe mwari muzijyanye he kuzishyira hasi? Kureka mu masaka. Njye naje hano gukora akazi. Ntumenyere ntabwo. Ntabwo wari wibye umuvandimwe wawe. Ese ubundi muba mufite ikihe kibazo? Muba mufite ikihe kibazo? Tuba tugenda. Ehe bosi. Umva nyine umva rero bosi. Tubabarire. N'amashyi arimo. Nyine baretse. Bosi twumvikane rero.